izi ni za update rero zo twakwita update z'ubudasa zo utapfa gukura handi uretse gusa kuri Ten TV online. Reka tubwire ko muri aya masaha ndetse muri iki gicamunsi cyangwa se kuri aya manywa ibice byinshi cyane hariya duhereye muri za kibira tukazana muri za kasharira tukihutira muri kikukora ibishoboka byose ngo yatake M23 ariko bikarangira nyine M23 wa ikomeje kuyisubiza inyuma ndetse ikabyaka n'ibice bikomeye cyane cyangwa se aho yararinze ku buryo abasirikare kareba Frdc abakomeza kubabona rwose cyane cyane abaturage babatubwira makuru batubwira ko basubira inyuma birukanka cyane ndetse bakagenda kibona impamaguru akenshi ugasanga igiteye ubwoba ibikoresho byabo ndetse banabitaye arebyo nyine M23 ikoresha kuba yakwifashisha mu gukomeza guhangana na M23 ubu ngubu rero reka tukubwire ko uyu mutwe wa M23 urimo uragenzura uduce twishye cyane turimo nyine kasharira kikuku ndetse na kabingu n'ibindi bice bitandukanye kanye ahangaha rero no kuvuga ngo inyeshyamba za M23 zikaba zikomeje kwegera imbere cyane no gufata territoire zitandukanye muri Kivu y'Amajyaruguru aho nyine amakuru nanone agenda yemeza ko mu masaha 48 gusa inyeshyamba za M23 zabashije kwigarurira ibice bya Karima Kasharira ndetse na Kikuku ndetse na Kibi na Kibingu ibice byose bikaba byari bisanzwe biri mu maboko y'ingabo za FARDC ndetse n'iz'abarundi ndetse na Sadeke ariko bikaba birangiye noneho ibi bice byose byamaze kwigarurirwa na M23 n'ubundi rero reka nguhe ikaze nkuko mbana bikwemereye ku makuru yacu kuri Ten TV online nkubwira ko rwose amakuru yacu ni za update z'ubudasa udashobora gupfa gukura handi icyo ngusaba nta kindi ni buri mushya gukora kuri subscribe ndetse na sabone cyangwa se mu gifaransa aho ngaho gakanda kuri buto ya like rwose ukatwereka ubudushyigikiye ndetse na share comment ni ingirakamaro cyane ibi ngibi rero reka ngo ikaze tugiye kwanzika rero tukubwira ko ndi kuri uyu wa kane uyu nguyu wa kane washize rero tari gutereka izirindwi werurwe nanone guhera saa moya n'igice za mu gitondo urusaku rw'amasasu rwakomeje kumvikana cyane muri Kibirizi ndetse muri sheferi ya Bwito umuvugizi rero wa societe civile muri ako gace ka Bwana muri ako gace cyangwa se ubwita Bwana Bwana Mbusa nyamwisi cyangwa akaba avuga ko urusaku rw'amasasu nakomeje kumvikana mu mpande zose ariko kugeza saa 3 cyangwa saa 5 za manywa none na musirikare wa FARDC waba cyangwa se wa Awazarendo usibye gusa abarwanye ba M23 nibo bari barimo kwidegembya muri ibyo bice byose kubera ko nyine abasirikare ba FARDC bari bamaze kuba bakuramo akabo karenge ibi rero nanone kandi nyizanye cyangwa za M23 bikaba bivugwa ko zimaze iminsi ibiri yose zitangije ibitero simusiga zabashije rero gufata umujyi wa Kikuku umurwa mukuru wa Bwito muri territoire ya Rucuru nta guhangana na gato kubayeho ku basirikare ba FARDC cyangwa n'abazarendo kubera ko nyine bose bahise babona izo ngabo za M23 bagahita birukanka kibuno mpamaguru ndetse bikaba binashimangirwa neza ko bahise basiga n'ibikoresho ku buryo butandukanye cyane nanone kandi iki gihe amasoko yose avuga ko inyeshyamba ngo zabashije kubaca inyuma zica itumanaho ndetse nanone muri uyu mujyi w'ingenzi ku bijyanye n'umuco muri ako karere ibi byaje rero nyuma yo gufata Kisharira aha ni agace ka Kasharira Karima n'umujyi w'ingenzi wa Nyanzare ibi rero twashatse kumenya icyo uruhande rwa FDLR ruvugwa muri iyi mirwano ruvuga ko ku murongo wa telefone bashatse guhamagara cyane cyane yobozi cyangwa se muvugizi wa FDLR gusa ntabwo abashije kwitaba telefone tukubwire ko rero ahangaha tukiri mu makuru yacu y'ubudasa tukakubwira ko nyine Burundi bwakomeje kwigarika cyangwa se kwigarama ibyo rushinjwa kuba nyine rucumbikira FDLR ibi ngibi rero bikaba bikomeza kuvuga ko rwose byaba ibihuha kubera ko Burundi bwigaritse u Rwanda rurushinjwa nyine kuba rushyikira FDLR mu gihugu cy'u Burundi Burundi bukaba bwavuze ko rwose ntabwo bushyigikiye cyangwa se bushyigikiye izi nyeshyamba za FDLR gusa nanone rero tukirana muri Congo tukubwire ko igisirikare cya RDC giteganya kwerekana nanone abafashwe bakekwaho gukorana na M23 mu gihe cya vuba cyane ibi ngibi rero nanone inzego zishinzwe umutekano
za Republika na Demokarasi ya Kongo zataye muri yombi abantu benshi cyane zibakekaho nyine gukorana no mutwe wa M23 ibakaba rero bafite umugambi rwose ko bagomba kuberekana uko byagenda kose ntabwo bazahisha cyangwa se bazabigira ibanga umwe rero mu bakozi b'ikigo cy'ubutasi cya Republika na Demokarasi ya Kongo nyine utashatse ko amazina ye akomeza gutangazwa cyane yabwiye ibinyamakuru bitandukanye ko aba bantu biganjemo abanyapolitike yasobanuye kandi ko umwe mu basirikare bo ku rwego rwo hejuru yamubwiye ko afashwe bari berekanwa nyine mu gihe abafashwe cyangwa se bagiye kwerekanwa mu gihe cyavuba cyane ati rero abangaba bafashwe bafatanya bikorwa n'umwanzi wa Republika ya Demokarasi ya Kongo bagiye kujya ku karubanda berekanwe ibintu nanone kandi ibiro ntangazamakuru bya Kongo ISP nanone byakatangaje ko aba bantu bari basanzwe bakorera mu ntara yakivuye amajyaruguru bataye muri yombi nyuma y'iperereza ryari rimaze iminsi ribakorerwaho bigaragaza ko nyine bashobora kuba bafasha M23 kuba nyine yakomeza kuba yahangana n'igisirikari cya FRDC cyane cyane ko ari bo bivuga ko bashobora kuba batanga amakuru nanone gusa dukubwire ko ubu ngubu ubwoba ni bwishi cyane ku basirikare ba FRDC bakaba batangiye mbese n'ubikorwa byo kujya batitira cyangwa se bagira ubwoba kubera nyine ibintu cyane cyane M23 igenda irushaho kuba ikora cyane cyane ko aho bateye cyangwa se aho batatse hose M23 irushaho kugenda ibireka ko ifite imbaraga zihambaye ndetse bikaba bigaragara ko rwose ibi ngibi nibikomeza gucya abasirikare bamwe na bamwe bakomeje kujya berekana ko hari uburindi buryo bwakoreshwa bw'ibiga nero cyangwa se babwira cisekedi ko yaga n'inzira y'ibiganiro ikubira ko byerekana ko M23 kugeza ubu ngubu iri mu murongo mwiza wo kuba warwana ndetse na none M23 ikaba ikomeza kubwira cisekedi ko umunsi umwe azabyuka gasanga rwose ikinshasa barangije kuhagira cyane bikaba bikomeje rero gutera ubwoba cyane igisirikare cyose cya FRDC kubera ko nyine M23 yerekana ko ifite ubunararibonye mu kuba yafata ibice bitandukanye reka ngo shimire cyane rero kuri iminota mike y'ubuduhaye ngo tugezeho aya makuru mwubwira ko amakuru yacu n'ubundi kuri TV online nagahoraho reka ngo shishikarize rwose gukomeza kujya ubwibanira natwe mu kanya turaza kukubwira ibindi bice cyangwa se mu rugamba uko uyu munsi rwazindutse tukubwira ese byifashe gute gusa icyo nakubwira no gukomeza gushyira urushinge rwawe kuri TV online n'ubundi tugezeho amakuru yacu reka ngo shimire cyane girako uwiteka imana akomeza kurinde ngwamagara naseseka ntayorwa kandi burya ngo amahirwe azari mwe mu buzima habonetse umuvuzi gakondo ufite ubushobozi bwo kuvura amarozi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe abagore cyangwa se abakobwa bagira imihango ihindagurika cyangwa se ivanikame abagabo cyangwa abasore bafite ingano y'igitsina batishimiye naka na gato ku buryo gushimisha abo bashakanye nabo bakundana ubu byabaye umugani uyu muganga gakondo abikoraho rikaka kubabara mu kiziba cy'inda kwishima ku mugabo ubwo ni kubagabo bya hato na hato uyu mugabo byose ngo bikoraho rikaka imyijima yo mu bwoko bwose igifu ndetse n'izindi ndwara zigoranye cyane uyu muganga gakondo abifitemo umurage yewe yaranabihuguriwe akarusha kuri uyu muganga aho waba uri hose hirya no hino ku isi agufasha bitabaye ngombwa yuko uhagera wowe ubikore nk'uwikenera gusa wifashishe ino nimero ya telefone 079 86 70 38 ushobora no kumwandikira kuri WhatsApp aragusuzuma aho waba uri hose ubundi akagukoraho rikaka witerera amagara hejuru.